bene data bakundwa, nanone dufite umunezero n'ibyishimo ko Imana yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo dukomeze tuganire duhereye aho twasubikiye ejo. Uyu ni umunsi mwiza, nanone Imana ituremeye ngo tunezerwe, tuwishimemo kandi tuwuhimbazemo Imana. Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Ni Evangeliste Joseph Benimana mwabanye ejo. Narabashimiye, amateraniro yarangiye, ariko by'umwihariko n'uyu munsi nongeye kubona uyu mwanya. Reka nongere mbashimire, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha, mwene data Evangeliste Rubibi wantumiye, ndetse ihe umugisha namwe mwese abo twafatanyije tugasangira ijambo ry'Imana ku munsi w'ejo. Kandi ndabashimira ku bihe byiza twagiranye. Nagira ngo rero ntatinze n'ubundi ngaruke kuri rya jambo. Uyu munsi turaganira ya magambo twasomye mu gitabo cy'Abefeso. Ku batari bahari, reka nongere mbibutse ko twaganiriye mu gitabo cy'Abefeso ibice bitandatu, umurongo wa 13. Abefeso 6 umurongo wa 13, ndetse dusoma n'ijambo ryanditse mu gitabo cya Ezira ibice 10 umurongo wa 13. Ezira 10:13. Reka tudatinze rero dusome ayo magambo, noneho tubone kugira akanya ko kuganira. Imana iduhane umugisha. Niba twageze, reka dufungure Bibiliya zacu dusoma Abefeso ibice 6 umurongo wa 13. Handitse ijambo rivuga ngo, nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Amen. Imana ibahe umugisha. Ezira twaganiye ku munsi mubi, ni nawo uyu munsi nifuza ko turi bukomeze iryo jambo kugira ngo turisoze cyangwa se turisubikire aho Imana ishima. Ku uyu munsi tusubikira ariko ni ya magambo avuga guhagarara ku munsi mubi. Umunsi mubi nifuza ko twongera kuganiraho nanone, kuko ahari tutawuvuzeho byinshi n'ubundi ndasu uko turi buvugaho byinshi, ariko nuko mu minsi duhagazemo dukwiye kureba uyu munsi, dukwiye kuwutekerezaho, maze tukafata ingamba tukamenya uko tubitwaramo. Nagira ngo dusome Ezira 10:13 nk'uko twari tubivuganye. Handitse amagambo avuga ngo, ariko abantu ni benshi kandi ubu ni igihe cy'imvura nyinshi, ntitubasha guhagarara hanze, kandi uwo murimo si uw'umunsi umwe cyangwa ibiri, kuko muri ibyo twacumuye cyane. Imana idufashe cyane. Iryo jambo ni ryo tuganira, ayo magambo yombi. Imana iduhane umugisha. Kugira ngo rero tudatinze, tubanze dufate umwanya wo gusenga, maze tuze kuganira iryo jambo mu magambo atari menshi. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye, tugushimiye ko udukunda, utwitaho, wumva gusenga kwacu, kandi hari ibyo udukorera tutarabasha no gusenga. Turagushimiye rero ko ari wowe waturemye, ukaturemera ibihe byiza bigiye bitandukanye. Wadushyize muri Eden ugambiriye kuduha ibyiza, ariko ntago byahiriye umwana w'umuntu, ahubwo igihe gikwiriye gisohoye hamaze kubaho gucanirwa, wamucunguje umwana wawe Yesu. Turagushimiye rero, tujye uganira ijambo nanone, udufashe ubane natwe, uhe umugisha wagiye kubyumva, uhe imitima yacu, twebwe twese dufashwe nawe mu izina rya Yesu. Amen. Nagira ngo nanone mbere y'uko twinjira mu ijambo, muhundire twongere turirimbire hamwe ya ndirimbo narayinsozesheje ejo, ivuga ngo umukiza abe hamwe namwe. Iri muramfasha kandi ndabifuriza gufashwa nayo. Impamvu nifuje ko tuyitangiza nanone
nuko mu byo tuvuga byose mu byo dukora byose mu byo dushaka kugeraho byose aho tuva n'aho tujya dukeneye kugendana n'umukiza umuririmbyi yavuze mu magambo yeruye aravuga ngo umukiza abe hamwe nawe avuga mu mvura avuga mu zuba avuga mu bukene mu nzara nta kindi cyadushoboza keretse kubana n'umukiza niba rero twifuza gutwara intwaro zose z'imana cyangwa se gutwara intwaro ziri budufashe guhagarara ku munsi munini ni uko tugomba kuba turi kumwe n'umukiza umukiza akaba ari udushoboza no kuzitwara nabyo ubwabyo uyu munsi tugiye kuganira none kuri iri jambo ryo guhagarara ku munsi mubi cyane cyane ku batarahabaye ejo twavuze gato ko Yesu yaduhaye agakiza ariko agakiza gakubiyemo ibintu bine by'ingenzi twavuze turavuga ngo yaje kudukiza ibyaha ibyaha iyo tubivuze icyaha ni iki ni ugukora ikintu cyose ubujijwe gukora iyo definisiyo nabonye ivuga icyaha gukora ikintu cyose ubujijwe gukora no kudakora icyo utegetswe gukora ukoze icyaha ariko Yesu yaje kudukiza ibyaha byacu cya kabiri twavuze yaje kudukiza ku muvumo imivumo yacu n'urupfu baratuvuma kuba twabivuganyeho imivumo iri mu isi ibyo turenga ibyo dusimbuka ibyo batuvuga yewe hari n'ibyo batuvuma mu buryo busanzwe umuntu agatuka undi ngo uragapfa upfa udakize wakagira utya ibyo byose byose Yesu yaje kudukiza bene ibyo bintu yaje kudukiza ku ndwara zacu intoya n'inini indwara z'ibyorezo indwara z'ireregiteri cyangwa se duhabwa n'ababyeyi bacu indwara z'ubutransmisibure indwara umuntu ahereza undi n'indwara zitunguranye indwara zo mu buryo bwose Yesu yaje kudukiza icyenda twavuze icya kane yaje kudukiza ku babisha bacu dufite intambara mu isi dufite ababisha mu nzira ducamo ariko Yesu yaje kudukiza muri ibyo byose nkivuga ku byo twaganiriye ejo twaganiriye kandi kuri izo ntwaro cyangwa se ubwo buryo buzadufasha guhagarara ku munsi mubi twavuze ko intwaro ya mbere ari ugusenga dusenganye umwete prayer with focus twavuze kwiga bibiliya cyangwa se bible study gusoma ijambo ry'imana kuko ijambo ry'imana niryo mushorera ntushobora gusubiza satani ushobora guhagarara udatsinzwe na satani udakoresheje ijambo ry'imana twavuze kandi kwiyiriza ubusa no gusenga fasting ntabwo bikunda hari abadayimoni batavanwaho n'ikintu uretse gusenga no kwiyiriza ubusa twavuze guhora ukizwa guhora urwana intambara yo gukizwa umugandirimbyi wavuze ngo mpisemo guhora nkizwa ugomba guhora ukizwa salvation itari umunsi umwe itari igihe gito ahubwo igihe cyose ni intambara rero ntabwo ari umuntu ageraho umunsi umwe ahubwo ni uguhora tubikora twavuze ku guterana n'abandi fellowship cyangwa se kwifuza kuba aho abandi bari ariko atari abandi gusa ahubwo kubera ko hari n'ibanga ry'uko ahantu hari abandi n'imana ibihagije muri imana yaratubwiye ngo aha babiri cyangwa batatu bateraniye nanjye mba ndi kumwe na fellowship ni ikindi kintu indi ngingo ya gatandatu ya gatanu ya gatandatu ni ukubaha imana obeisance cyangwa se obedience guhora urwana intambara yo kubaha imana iyo wubashye imana wubashye n'abantu ubaha abato abakuru hamwe rero n'ibyo ni indi ntwaro zagufasha guhagarara ku munsi mubi wo wubaha imana wubaha abantu imana ihagarara naho indi ngingo twavuzeho ni ukwizera ari nayo ya nyuma twikuba ubuzima bwizera imana bwizera ko ishoboye bwizera ko itubashisha bwizera ko ishoboye byose narivuze rero ngo ku batari bahari ejo ibyo ni byo twaganiyeho tugiye kubigarukaho ndetse no kuvuga ku bindi kuri byo reka tubanze turirimbane ya ndirimbo nari maze kubabwira ivuga ngo umukiza abe hamwe namwe abe hamwe namwe muri aya materaniro abe hamwe namwe nyuma yayo abe namwe mwe namwe mu rwanda intambara yo gukiranuka abe hamwe namwe mwitwaje intwaro muhagaze ku munsi mubi
ndetse no mu munsi mwiza umukiza abe hamwe namwe. Urakoze, reka turirimbane maze tugaruke dukomeza ijambo Imana yateganyije kuri uyu munsi. Murakoze cyane kuba tumaze gufatanya indirimbo. Nari buvuze ko dukomeje tuganira ku mutwe, twaganirizo twari intwaro zidufasha guhagarara ku munsi mubi. Pawulo yandikira Abefeso anabibutsa, arababwira ngo mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara ku munsi mubi kandi murangije byose. Imana ishimwe cyane. Numvaga rero nshaka ko tuvuga nanone kuri izo ntwaro, ariko tunaza gukoresha ibindi bintu birindwi muri izi nzira, muri iyi nzira dukwiye kugenda dutekerezaho. Navuze birindwi cyangwa natekereje birindwi, bishobora kuba byinshi birenze birindwi, ariko uyu munsi tuganire ku bintu birindwi. Ibyo birindwi ndaza kubibabwira, ariko ntaragera ku bintu birindwi nagira ngo mbibutse ko Satani umwanzi wacu utifuza ko dukomeza urugendo ngo tugere kuri end line, hahandi twavuze ejo, cyangwa se ku murongo usoza ibyo twatangiye n'ibyo dutangira umunsi ku wundi. Satani ahagana mu nzira araturwanya, akora uko ashoboye. Hari ibintu yubaka kugira ngo tutabasha kugera aho Imana ishaka kutugera, kugira ngo turwanyirize mu nzira, atunanize, ducike intege, turangiza dupfe tutageze aho Imana yagambiriye yifuza kutugera. Yesu nashimwe cyane. Nagira ngo rero mbibutse bimwe muri ibyo bintu yubaka mu nzira kugira ngo tudakomeza urugendo rwacu ngo tubashe kugera aho Imana yifuza ko tujya, ariko cyane cyane arwanya umugambi gakondo w'Imana, umugambi Imana yakoze ikora ku bushake bwayo. Nabwiye abantu tukunda kuganira, ndababwira ngo iyo dukoze umushinga wacu tukavuga ngo ngiye gukora iki, dushyiramo imbaraga, dushyiramo ubwenge, dushyiramo resources, umutunzi, ntabwo rero tujye dukunda ko umushinga wacu upfa. Ntabwo rero Imana ari umuswa ku buryo iyo yatangije uyu mushinga turimo, umushinga wo gucungura umuntu, yagira ahantu ngo ureke gusa. Oya, Imana nayo ishyiramo effort, ishyiramo imbaraga, irongera ikaboostinga, ikongeramo ubundi bushobozi kugira ngo abantu bayo batagwa mu nzira, umushinga wayo ugapfa, ikagawa. Reka nkoresha iryo jambo, cyangwa se bikagaragara ko yakoze ibintu bitagira ahantu bivana, ahantu bigera. Nagira ngo rero muhundire dusome amagambo yanditse mu gitabo cy'Abakorinto ari budufashe nanone kunganira ayo twasomye ejo. Abakorinto ba mbere turasoma ibice 10 duhereye ku murongo wa gatatu. Abakorinto ba kabiri, Abakorinto ba kabiri ibice 10 turasoma duhereye ku murongo wa gatatu, maze tuganire dukomeje ku byo Satani akora kugira ngo tutabasha kugera ku byo Imana yifuza kutugeraho, cyangwa se ku munsi mubi tutsindwe two kubasha guhagarara nk'uko Imana yacu ishatse. Umva uko Pawulo yandikiye abantu b'i Korinto, yarababwiye ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyira hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezo mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo, kandi twiteguye guhora kose ubwo kumvira kwanjye kuzasohora. Amen. Nari nshatse kuvuga ngo intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu. Nari ndi kuvuga ngo tugiye gutwara intwaro zidufasha guhagarara ku munsi mubi, ariko reka two kuzitekereza nk'intwaro z'abantu, ahubwo ni intwaro zo mu buryo bw'umwuka. Arambwira ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu. Yesu nashimwe cyane. Oh, haleluya. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi impaka. Nagira ngo mvuge kuri iri jambo ryitwa gusenya ibihome muri iyi nzira
kandi dufite intwaro. Nize gusoma amagambo amwe yo kwa Nehemiya igihe bubakaga, bubatse Nehemiya ngo amaze kubona urugamba rushobora kuba rubi, babarwanya babatera umunsi ku wundi kandi bateruhagarike. Amagambo twariho kare avuga ngo uyu si umurimo w'umunsi umwe cyangwa ibiri, ahubwo ni umunsi umurimo uzakomeza. Ariko arababwira ngo dukwiye guhagarara, ntabwo tuzahagarara rero rimwe kabiri, oya turahagarara igihe kirekire. Ageze aha Pawulo yandikira Abakorinto abibutsa aya magambo, arababwira ngo kuko intwaro zacu atari iz'abantu ahubwo zigira imbaraga zo gusenya ibihome, gukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Nagira ngo mbibutse ko hari ibihome Satani yubaka mu nzira tugenda kugira ngo tutabasha gukomeza uru rugendo, tunanirwa aho tugeze, maze umunsi mubi nuhadusanga byacu bibe birangiye. Ariko reka mbibutse zimwe mu ntwaro natekereje cyangwa se mu bintu Satani yubaka, ndetse n'intwaro zikwiye kuba dukoresha kugira ngo duhamye. Ikintu cya mbere Satani yubaka, yubaka ibinyoma bishingiye ku kuri. Muri hangana kubisobanura biri buse naho bigoye kubyumva vuba, ariko ni ibinyoma Satani iyo akikwereka wowe, yaba ari wowe cyangwa ari undi, akikwereka ko ari ukuri akweretse ariko aguhisha, kuko Satani niwe se w'ibinyoma byose, nta kuragira. Akwereka rero ibibi, akwereka ko bicitse, akwereka ko bitazakunda, akwereka ko bazaguseka, akwereka ko utazagerayo, akwereka ko iwanyu mu muryango nta wigeze abikora, nta wigeze akizwa neza, na so wanyu wakijijwe nyuma yaguye, na mwene wanyu wari umupasiteri ntiyabikoze neza aho yayoboraga, byari ibibazo, na mwene wanyu wagize wakoze ibi ntibyagenze neza, mu muryango wanyu nta muntu wize amashuri menshi, mu muryango wanyu nta muntu wabaye umuntu mwiza. Yewe akwereka ibintu ibinyoma bigaragara ko ari ukuri, bifite foundation cyangwa se bifite ibimenyetso by'uko bigaragara nk'ukuri. Iyo rero wemeye kumwumvira no kumwumva, unanirwa ukigenda, icyo gihome gituma nta rugendo ushobora gukomeza no guhagarara ku munsi mubi ntibishobora gukunda. Icya kabiri, yubaka kutizera ngo dushyikire cyangwa tugere aho Imana yifuza kutugera. Imana mu ngingo ya nyuma twaganiye ejo ni ukwizera Imana, ariko Satani yubaka ikindi gihome muri iyi nzira cyo kutizera ngo bidufashe kugera aho Imana ishaka kutugera. Imana ishaka kutugera kure, Imana ishaka kuduhinduka intwari, Imana ishaka kuduhinduka abakozi, Imana ishaka kuduhinduka abantu banesha. Ariko Satani ntadukundira, ahubwo akora uko ashoboye akubaka igihome cyo kutizera ngo dushyikire ibyo Imana ishaka. Imana idufashe cyane. Nagira ngo rero hamwe no gutwara izi ntwaro duhashe gusenya ibihome, harimo n'igihome cyo kutizera ngo dushyikire ibyo Imana ishaka. Ikindi cya gatatu Satani yubaka, kenshi abyubaka ibyo byose ashingiye ku bintu bigera kuri bibiri bitatu bintu ngiye kubabwira. Icya mbere ashingiraho ni ku mateka, cyane cyane amateka mabi. Agira amateka mabi rimwe na rimwe, niyo hari ibyo twagerageza gukora tugatsindwa mu ntege nke zacu, mu buswa bwacu, mu mafuti yacu, aho rero arahagarara akavuga ati ariko arakubwira ngo uzakizwa, uzagera mu ijuru umaze kuba uwa kangahe, umaze gukora ibyaha bingahe, umaze kugirana ibibazo n'abantu bangahe, umaze wowe urumva koko amateka yawe mabi, cyane cyane akayashingira kugira ngo you can't, ntushobora gukizwa, ntushobora kugerayo, ntushobora kurangiza urugendo, ndetse akanakuzanira urugero rw'abantu bananiwe, akuzanira urugero rw'abantu b'ibihangange mwagendanye, muziranye, mwari inshuti, bari bashoboye, ndetse bamwe bagize uruhare mu kukwinjiza mu murimo cyangwa se bagize uruhare mu iterambere ryawe mu buryo bw'umwuka, akwereka ko nabo batigeze babishobora nabo, ndetse abenshi muri bo akanakwereka ko bapfuye bagapfira muri iyi nzira. Icya kabiri ashingira ku masezerano atarasubijwe. Amasezerano atarasubijwe ni ikintu gikomeye cyane gihinduka igihome abakristu kugira ngo bakinyureho bibagora. Amasengesho atarasubijwe ni igihome Satani ahagararaho akagishyira mu nzira umukristo agiye kunyuramo, akamwereka ko bya bindi nahoze mbabwira ngo gusenga, ahubwo ati se urasenga niwe wa mbere,
hasinze imbere se, ayo wasinze imbere se yo warasubijwe. Reka mbahe ubuhamya buto. Kera nigeze kuyobora korali imwe, maze umunsi umwe nari umuyobozi nari perezida wa korali, maze ntanga amatangazo menyesha abaririmbyi ko dufite amasengesho y'iminsi ibiri. Maze kuyatangaza, umwana umwe w'umukobwa hari Gisenyi ahantu havuga ifukuri rwose, yesi ashimye cyane, ashyira ukuboko hejuru arambwira ati perezida mfite ikibazo. Sinkivugire muri rusange cyangwa nkikubwire, ndikumva ari ngombwa ukibwire abaririmbyi. Ariko ndebye uburyo bivuganye uburakari n'agahinda, mfata icyemezo ndamubwira nti ntacyo, reka ukimbwire njyenyine, ndakibwira abaririmbyi nimba ari ngombwa. Biba ngombwa ko abaririmbyi bashyiraho akaririmbo twigira inyuma. Arambwira ati perezida mfitanye ikibazo n'Imana. Wa mfitanye ikibazo n'Imana, kibazo gite? Arambwira ati urabizi ko nsenga, ndabizi, urabizi ko njya nirikwa nanahanura hanze ni cyane suri byari bicise. Reka dukomeze. Arambwira ati rero ikibazo mfitanye n'Imana giteye gitya, Imana yambwiye nta isezerano, nta isezerano y'ubukwe, ndetse irambwira ngo dore ubukwe bwihuse, nyakubahwa perezida ndabigenzura, Imana irabinyereka neza ko ari byo. Muri icyo cyumweru yohereza umuhanuzi uvuye i Kigali anitwa Mubibare, perezida niba uhazi, ndahazi. Arambwira ati umuhanuzi araza ambwira ko mfite ubukwe bwihuse, nikagira inkuru. Arambwira ati hadaciye icya kabiri abwira yohereza undi uvuye Cyangugu ahantu hitwa Nyakabwende. Nyakabwende urahazi? Naho ndahazi. Atuwe nawe araza arambwira ngo ubukwe bwihuse, Imana ishimwe. Ati ndetse igiye kubishimangira muri icyo cyumweru umusore twari inshuti ampropoza ko tuba tuzabana, ndabimwemerera dutangirana urwo rugendo tumarana amasengesho. Perezida nagira nkubwire ko ibyo bintu bimaze igihe kiretse, kandi Imana yari yavuze ngo ni ubukwe bwihuse. Ntibyo birashoboka, Imana ishobora kuvuga ikintu cyihuse ivuga igitinze. Ntabwo ati perezida aceceka, ati Imana se ni umuswa iyobewe, ubukwe bwatangiye mu myaka 3-4 ishize igiye gushira, Imana ntizi bwose buragenda kuri sipidi ubukwe, ariko mwagiye muvuga ashaka kunshucikisha, ariko ndaceceka kuko nabonaga umubabaro n'agahinda afite. Arambwira ati noneho ibyo bireke by'ibipindi wendaga kuntera, najya nkubwire ko ejo uwo musore bamwerekanye n'undi mukobwa mu rundi rusengero, kandi twatumananye igihe. Arambwira ati rero mwebwe muzagende muyasenge, mwe mufite ibyo musengera musenge ukabumva, kandi mwebwe mudafite. Ati kuko njye nasenzeye ku manywa, nasenzeye nijoro, nasenganye nawe, nasenze mu yandi magurupe. So Imana irandesovye, Imana inyiciye gahunda, ubwo rero ntabyo nsenga, nimugende mu musenge. Nari ndimo mvuga ko Satani yubaka igihome cy'amasengesho atarasubijwe. Wasengeye umwana arapfa, wasengeye ubukwe burapfa, wasengeye amafaranga urayabura, wasengeye umugisha ntiwawubona. Ibyo wagerageje gusengera byinshi ntabwo wabigezeho. Icyo rero Satani abihagararaho akaguhindura, agahindura imitekerereze, agahindura imigendere, agahindura imyumvire. Ahubwo ati nubwo wasenga nubwo wabifite, ariko ntabwo gukiranuka kwawe gukunda, ntashobora kuzagerayo kubera ko yamaze kubaka igihome cyangwa se ibinyoma mu mutima wawe ukananirwa. Ikindi cya gatatu yubaka ashingiyeho, yubaka ashingiye ku kugirirwa nabi, cyangwa se yubaka ashingiye ku nabi wagiriwe n'umuntu wari ukwiye kukugirira neza. Reka mvuge ku kantu ndihuta cyane, ariko inabi wagiriwe n'umuntu wari utegereje ko akugirira neza, Satani yayigezeho, bihinduka ikibazo gikomeye, kuko akwereka ko gukiranuka ntibikunda, abantu ntibakizwa, ijuru ntabwo nzi niba tuzarijyamo, ntabwo bizakunda ko tuzaritaha. Imana idufashe. Iyo uhuye n'umukristo wahemukiwe n'umuyobozi we mu buyobozi bw'igikristo,
aho yataba umudiakoni kanaka yaramemukiye yaranyambuye pasiteri yamukoreye ibi n'ibi kanaka yaramvuze umukobwa wateretswe na mwarimu we cyangwa na pasiteri we birashoboka hanze ahabira haba umuntu wambuwe n'uwo yari yizeye arakubwira ati gukiranuka ntabwo byakunda kugirirwa nabi n'umuntu warutezeho ineza ni igikomere gikomeye ni ikintu gikomeye gituma urugendo rwacu rwo gukiranuka no gutwara intwaro zose Imana ishaka kudutwara kugira ngo duhagarare ku munsi mubi bidakunda umunsi mubi rero iyo ugusanze aho hantu urananirwa byanga bikunda ntushobora kurenga kubera ko uba ugusanze nyine nawe uri mu bihe bitari byiza nagira ngo mvuge cyane cyane kuri iki kintu kugirirwa nabi n'umuntu warutezeho ineza nigeze kugira amahirwe nganywa n'abantu babiri bambwira ibijyanye n'akababaro kabo umwe ni umubyeyi wagiriwe nabi n'abana yareze nyuma y'amahano yabaye mu Rwanda amahano ya Jenoside arera abana b'umugabo we ariko igihe kigeze bamugurishiriza inzu yari arimo bati uburenganzira bwacu tugomba gusangira umurage wa data ni ibyacu kandi bari bamaze kugira ubuzima bari bamaze kubona akazi bari baranyira amashuri bari bashatse neza ariko igihe kigeze baramuhinduka uwo mubyeyi tuganira yarambwiye ati iyo mbimenya gukizwa no kudakizwa nta kintu bimariye abo bana barampemukiye bansubije inyuma basubije mu mateka kugirirwa nabi n'umuntu wabitezeho neza ni ikintu gikomeye ni ikintu giteye ubwoba nagira ngo rero muri iyi nzira twibuke ko duhabwa izi mbaraga kugira ngo tubashe gusenya n'ibyo bihome byose satani yubaka kugira ngo tudakomeza urugendo ahubwo tunanirwe kandi tunanirwe tukigenda tukiri muri iyo nzira Imana yacu idufashe cyane bene data bakundwa ntabwo rero biba byoroshye ni ugukomeza kurwanya intambara nziza ni ugukomeza gukora cyane no gukomeza gusenga ariko nanone dushakisha uburyo dutwara izo ntwaro zose kugira ngo tudatsindwa tubashe guhagarara ku munsi mubi Imana yacu itugirire neza Yesu ashimwe cyane navuze ngo ndibabwire ingingo zirindwi zizadufasha ingingo zirindwi zizagufasha kugira iterambere iterambere mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri iyo uhagaze neza mu Mana uhagararanye neza n'Imana hari ingingo zigera kuri zirindwi zizagufasha kugira ngo utananirwa ahubwo ukomeze urwo rugendo kandi ukomeze ubane n'Imana Imana nayo ikomeze kubana nawe ariko nawe wakomeje kurwana iyo ntambara kandi Imana yo niyo izazigufasha zagufasha reka nze dukomeze tuvuga kuri izo ngingo munkundire arizo dukomeze tuganira murakoze cyane reka twihute ingingo ya mbere ingingo zizagufasha gukomeza gutera imbere mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri ugana aho Imana ishaka kugera kandi ubasha guhagarara no ku musimo ingingo ya mbere ni ukwizera ko Imana igukunda kandi igambiriye ibintu byiza kuri wowe abantu benshi iyo satani ashaka kubananiza ku munsi mubi akubwira ko Imana itagukunda Imana itakwitayeho Imana itakuzi Imana ishobora no kuba nta mwanya igufitiye iyo ngingo ya mbere rero yo guhagarara one guhagarara wizeye ko Imana igukunda Imana ikuzi Imana igufitiye umugambi mwiza ingingo ya kabiri ni ukwizera ko nawe ibyiza byakuzaho Yesu nashimwe cyane kwizera ko nawe ibyiza byakuzaho kwizera ko nawe ibyiza byakubaho Satani inshuro nyinshi iyo asanze umuntu muri ya ngingo y'amateka navugaga akwereka ko nta byiza byigeze biva kwa Yohana akakugira inama rero yo gukora duke kuryama kare ubundi ukazapfa bakagushyimbura mu irimbi ry'inyamirambo cyangwa iryo handi hantu ntazi rya rusororo ryo menya rihenze aho kwereka ko rwose wowe na bene wanyu
iwanyu nta muntu wigeze akira, iwanyu nta wayoboye, iwanyu nta wakomeye. So wikabya rero, wikwikanashura, wikwitera hejuru, wikwigira umunyabwenge, wikira umukire. Tuza tuza rwose iwanyu, muri abakene, iwanyu muri abantu batize, iwanyu ntamenyekana. Ariko ukwiye kugira ingingo ikurengera yo kwizera kw'Imana, nawe ibyiza ibifite kugira ngo bikuzeho, kuko wamaze kwakira Imana. Ntabwo ukiri uwanyu kwa Yohana navuze, cyangwa se kwa Mariko, cyangwa kwa Matayo, ahubwo uri uwo ku Mana, uri bene Imana. Imana iduhana umugisha. Ingingo ya gatatu ni ukwizera ko nawe Imana yaguhinduramo umukozi wayo. Abantu benshi bakora umurimo w'Imana ariko bikandagira, bumva bifite ba nyirabyo nyine, bumva batabishoboye, bumva atari ibyabo. Ariko nawe Imana ishobora kugiramo umukozi wayo. Nasomye cyangwa numvise inkuru z'umuvugabutumwa bita Joyce Meyer, n'uriya mudamu yahuye n'ibibazo byinshi, yageragejwe mu buryo bwinshi, ariko cyane cyane akiri umwana muto, kimwe mu gikomere cyatumaga gukomeza urugendo rwe bigoranye. Yahuye n'iminsi mibi, ariko iminsi mibi imutera agahinda gakomeye, yari yaranze gukira. Yabaye viole cyangwa se yafashwe ku ngufu na se umubyara. Amara imyaka myinshi yaremeye akabi abana na se rwishwa. Noneho amaze gukura, atangiye kubona ububi bwabyo, ngo yigira inama yo kubibwira nyina, ariko ari ukugira ngo abisohokemo. Nyina amuhindukira mukeba, aravuga ati ubonye ni uko ntwariye umugabo, nawe muhindura iyo. Aramubwira ati rero nubwo bimeze bityo, ni ibanga uceceke, hatazagira umuntu umenya ibyo bintu. Ubwo wowe na so muzi yaranze mubisohokemo cyangwa mubigumemo, ariko uramenye ayo ni amahano. Ariko amaze gukizwa, amaze kwiyegurira Imana kugira ngo abisohokemo, nuko byabaye ngombwa ko yiyegurira Imana. Bamubwiye ko ashobora kuba umukozi w'Imana, ashobora gushaka, ashobora kubaka, ashobora kuba nk'umuntu. Ntabwo yabyumvaga, ntiyigeze abyemera. Ariko igihe gikwiriye gisohoye, yaje kuba umukozi w'Imana mpuzamahanga. Joyce Meyer muramuzi cyangwa muramwumva, n'ubwo ubuhamya bwe ndetse n'umwe mu bantu batanga ubuhamya buvuga ngo birashoboka rwose, haracyari amahirwe ko Imana yaguhinduramo umukozi wayo ukwiriye, ukenewe mpuzamahanga, wo mu rwego runaka utatekerezaga ko Imana yagukuramo umukozi wayo. Ingingo ya kane ni ukwishimira iterambere rya mbere abandi. Iyo umuntu ashaka, iyo yifuza gutera imbere, ni ngombwa ko abaho mu buzima bwifuriza abandi ibyiza. Ntabwo ukwiye kubaho uhora ubona iterambere ry'abandi ari ikibazo kuri wowe, ahubwo guhora urwana intambara yo kwishimira iterambere ry'abandi. Umwe abonye ibyiza nawe ukabyishimira, ukabana nawe ukamushyigikira. Umunsi umwe nigeze kugirira umugisha nsengana n'abantu muri gurupe imwe twari turimo, Imana itwemerera iduha isezerano ry'uko tuzabona imodoka. Mugenzi wanjye rero hadaciye ibyumweru bibiri, umwe mu bavandimwe be wabigiye kujya mu mahanga aramuhamagara, amuha imodoka. Maze kuyimuha aramuhamagara ati dushime Imana yampaye imodoka, mfatanya nawe. Arambwira ati kandi uzanshakira abantu beza b'abanyamasengesho babiri, nanjye nzazana abandi twicara ahantu dusangire, dusenge dushime Imana uwo munsi. Ariko na nyuma y'amasengesho tuzicara tuganire, tutangane ubuhamya bw'ibyo Imana yakoze. Mbikora niyo umuntu rero najyanye, tumaze kurya no kunywa, yaranyigira yambaza ati se imodoka ni iyawe cyangwa niyo uriye? Ndamubwira nti nyine urumva Imana angatoya, ntabwo nari ko nawe winjiye. Uwo imodoka y'undi niyo yatumye ushyuha, yatumye watuye ibintu sinawamenya. Kubera kutishimira iterambere ry'undi muntu, mbona rwose biramubabaje. Ariko dukwiye kubaho ubuzima bwishimira iterambere ry'abandi. Imana yacu dufashe cyane. Ukwiye kuba wishimira. Nigeze gusetsa abaririmbyi nari muri korari imwe ahantu, ndababaza nti mbese umukobwa mwiza mugenzi wawe aramutse ashatse, aramutse asabwe, byagushimisha wowe usigaye? Ndababwira nti ngewe numva mu mwanzuro, ndababwira nti numva byaba ari uburyo bwiza cyangwa bubi, njye nashimishwa n'uko ashaka,
kuko namara kumvira mu nzira nanjye bazandiba kandi nta uzasaba umugore w'abandi ngo ninjye uzawutahiwe. Ni ngombwa rero kwishimira iterambere ry'undi nubwo bwaba ari mu buryo bubi, ariko iyo mwabonye ibye birakorohera kugira ngo nawe ubone ibyawe, kuko nta tegeko rivuga ko azabona byinshi uwo utarabona na kimwe. Ingingo ya gatanu ukwiye yanditse mu gitabo cy'imigani ibice 13:22 aravuga ngo umuntu mwiza asiga umwandu uzagera ku buzukuru be, kandi ubutunzi bw'abanyabyaha Imana yabubikiye abakiranutsi. Dukwiye kubaho tugerageza kuba abantu beza, dukora ibintu byiza, kubera ko umuntu mwiza asiga ibintu byiza bishobora kuzagera no ku buzukuru. Ingingo ya gatandatu ni kwibuka ko ibyo utunze nawe ubwawe ari iby'Umucunguzi. Iyo ubaye ubuzima bwumva ko ibyo utunze nawe ubwawe ari iby'Imana, ari iby'Umucunguzi, birakorohera gukiranuka, birakorohera gukora ibyiza, kandi birakorohera kugera ku nshingano zawe no ku ntego zawe, kubera ko Imana nayo iragushyigikira kuko ibizi kuri wayo, nayo ikaba ari yawe. Ingingo ya nyuma, ukwiye kubaho uzi gukora, uzi gutanga, uzi kwitanga, uzi kubiba kugira ngo uzabashe gusarura. Yesu nashimwe cyane. Ni ngombwa ko ubuzima bwawe wiga gukora. Wiga gukora. Abakristo bakwiye kwiga gukora, abantu b'Imana bakwiye kwiga gukora mu buzima bw'umuntu. Nigeze kubwira abantu, ndababwira ngo iyo umuntu ashaka kugira imbaraga nyinshi arakora. Hari amategeko agenga abanebwe, nigeze kumva kera. Ntabwo ukwiye kubaho mu buzima bw'ubunebwe uri umukristo. Uburyo ubwo ari bwo bwose, yaba ari mu mirimo yawe, yaba ari mu murimo w'Imana, ukwiye kuba intwari, ukwiye kuba uzi gukora. Gukora ni ikintu cy'ingenzi. Uzi gutanga, uzi kwitanga. Gutanga no kwitanga biratandukanye. Hari igihe ushobora kuba udafite icyo uha umuntu, ariko ushobora gukoresha n'imbaraga, ushobora gukoresha n'ubwenge kugira ngo ufashe. Kubiba ibyo byose ubikora kugira ngo uzabashe gusarura umunsi Imana yibutse abantu bayo, yibutse abakozi, nawe uzisangamo. Yesu ashimwe cyane. Sinzi izo ntambwe nifuza ko tuganira, intambwe zirindwi nabibutsaga zijyanye no kubasha gukomeza gutera intambwe utananiwe, kugira ngo washe guhagarara ku munsi mubi, washe kugendana n'Imana, Imana ibashe gukomeza kugushoboza. Yesu ashimwe cyane. Navuze ko mvuga intambwe zirindwi reka nihute mvuge nanone kandi izindi ntambwe zirindwi zagufasha gutinda muri ibi bintu, kubera ko hari igihe uko ugenda ubijyamo hari igihe ucika intege, ariko hari ibintu ukwiye gucekinga cyangwa se kwireba ukareba ko ubyujuje kugira ngo ubashe kutananirwa. Intambwe zirindwi zizagufasha gutinda mu gakiza. Reka nazo nzivuge nihuse kugira ngo urebe ko uzifite, noneho uko utwaye intwaro, uko utera imbere cyangwa se uko ushaka gukomeza kugira ngo ugere aho ushaka kujya, ariko narebe ko izi ngingo uzifite. Numara kuzisanga uzifite, bigutere gukomeza no guhagarara kugira ngo uzabashe no guhagarara ku musime. Ingingo ya mbere cyangwa se intambwe ya mbere, ukwiye kuba hari ibyo wacitse kugira ngo ubashe gutinda mu gakiza, no kuba ufite impamvu yatumye ukizwa. Ese koko ni ngombwa gukizwa? Hari ingingo zigaragaza ko wari urushye, hari icyo wakize koko. Wakize ibyaha, wakize urupfu, wakize ibi byose bituma umuntu yitwa ko yakijijwe. Iyi Imana yagukijije indwara zawe, se hari ikintu runaka wumva nk'ingingo uhagarara ukavuga ngo Yesu yarankijije? Iyo ufite impamvu yatumye ukizwa, hari ikintu wacitse? Iyo ni imwe mu ngingo igufasha gutinda mu gakiza. Ingingo ya kabiri igufasha gutinda muri ibi bintu ni ukuba hari ibyiza wabonye aho wahagereye. Ese umaze gukizwa, hari itandukaniro riri hagati yawe n'igihe wari utarakizwa? Niba iryo tandukaniro rihari, bizatuma uhomeza kuvuga ngo ubu mbayeho neza kurusha cya gihe, bitume ugira imbaraga zo gukomeza. Indi ngingo ni ukuba hari igihe watashye. Abantu benshi hari igihe atekereza ku byo yasize, igihe umaze imyaka umaze mu itorero, umwaka umaze mu murimo w'Imana, ibyo igihe time wamaze kuba muri ibi bintu bibayemo imyaka icumi, ubuzima ubwo nahaguruka gusa ngasubira inyuma. Ubuse igihe umaze muri ibi bintu nacyo
ni imwe mu ngingo zigufasha gutinda mu gakiza, kukireba ukagiha agaciro, ukagiha value, ukakibarira ukavuga. Ikindi ni ukuba hari ibyo washoye investment, kuva umaze gukizwa hari ibintu washoye muri agakiza, hari imbaraga washyizemo, hari ubutunzi washyizemo, hari ikintu wakoze nka invest sema, gituma ukwiye gutindamo. Iyo nayo n'indi ngingo izagufasha gutinda mu gakiza. Ingingo ya gatanu ni ukuba hari abantu bakuzi, buzwi muri ibi bintu, abantu bose bakuzi, witwa murokore, witwa umuvugabutumwa, witwa umwigisha. Nabyo n'indi ngingo ituma niba ucitse intege hirya wongera ukabitekerezaho, ukagaruka, ugatsinda iyo ntambara, ugahagarara ku munsi mubi kubera ko witwa umukozi w'Imana. Ubuse koko uzasubira hanze uhinduka iki? Ukwiye kwibuka ko hari abantu bakuzi muri ibi bintu, maze bigatuma urushaho kugira imbaraga zo gukomeza. Indi ngingo ni ukuba hari ibyo wasezeranyijwe n'utabasha kubeshya ibyo wasezeranyijwe kandi ntubabibone. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana yadusezeranyije igihugu cyiza mu ijuru, Imana yadusezeranyije ibintu byiza, ahantu Imana iba. Njya mbwira abantu ni ahantu abayobozi baba, ahantu umuntu ukuru utaba, ahantu ku muntu ushinzwe cyangwa se uri hejuru yawe aba ari heza. Ariko utekereza ahantu kwa perezida, ntekereza ko ari heza cyane kuruta ahandi henshi nzi. Ariko noneho ahantu Imana iba, aho rero niho twasezeranyijwe kuzaba, tugasangira n'Imana, tukabana n'Imana, tugaturana n'Imana, tukabana nayo. Dukwiye kurwanya intambara nziza kugira ngo aha hantu heza tuzabashe kuhagera. Ingingo ya nyuma ni ukubaho ubuzima budafite urubanza. Iyo uhagaze neza uri mu gakiza, n'ingingo izagufasha gutinda ahantu ni ukwibuka ko iyo uri mu gakiza uba uri mu ahantu nta rubanza kuriho. Nta bibazo ufitanye n'abantu, nta bibazo ufitanye n'Imana. N'iyo ugiranye ikibazo n'Imana urihana, Imana ikakubabarira. Ugiranye ikibazo n'umuntu, urwana intambara kugikemura vuba. Ubwo ubuzima butuma wumva nta rubanza, nabwo bukwiye kugufasha gukomeza iyi nzira utananiwe. Bene data, kugira ngo ntatinze ndi mungana ku musozo, twibukiranye ko twari turimo tuganira, twaganiraga ku ijambo ryo gutwara intwaro z'Imana bituma tuzahagarara umunsi mubi. Twongere ijambo twasubiye mu Bakorinto, aho Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo nubwo tugenda mu buryo bw'abantu ariko burya ntiturwana mu buryo bw'abantu. Impamvu tutarwana mu buryo bw'abantu ni uko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zirakomeye, zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. Aravuga ngo dufata mpiri ibitekerezo mu mitima kugira ngo tubigomorere Kristo. Nagira ngo mbabwire ko dufite umurimo ukomeye wo gusenya ibihome, wo gukubita hasi, wo kurwanya intambara nziza, wo gutsinda tutitsindiye ubwacu, ahubwo dushyigikirwe n'Imana, kuko Imana yacu ishoboye, kuko Imana yacu ifite imbaraga, kuko Imana yacu izaturwanirira, Imana yacu izadutsindira, Imana yacu izahagarana natwe, haba ku munsi mubi, haba ku munsi mwiza, kugira ngo tubashe kurangiza uyu murimo wacu tutananiwe, tuzabashe kurangiza uyu murimo wacu dutsindishijwe n'Imana, kandi duhagararanye nayo kuri wa munsi mubi twabwira. Kandi umunsi mubi izawuturenza kuko tuzaba turi kumwe nayo. Imana yacu ishimwe cyane, Imana yacu ibahe umugisha, Imana yacu ihabwe icyubahiro, kandi ikomeze ibibuke no kuri uwo munsi mubi iwuturenze, ihagarane natwe, iduhe intwaro n'uwo twahura nawo. Kuko abo twatangiye twaravuze ngo umunsi mubi abantu bose bahura nawo, ndetse hari igihe uwo wabaye mubi undi wamubereye mwiza. Ariko Imana yacu ihari kugira ngo iturinde, idufashe, idutsindire, maze natwe duhagarare tudatsinzwe n'uburiganya ubwo ari bwo bwose. Reka mbabwire rero nsoza, hari igihe wireba ugasanga urimo urasubira inyuma. Twari turi kuvuga ingingo zigufasha gutinda mu gakiza, zari zirindwi. Ingingo zigufasha iterambere kugira ngo ukomeze utananiwe. Ariko reka noneho nsoreze ku ntambwe zirindwi zizakubwira ko udahagaze neza, urimo usubira inyuma, urimo unanirwa, utarimo kubikora neza. Niwe ucekinga izo ntambwe ukazisangamo, bizatuma wongera gusaba,
wongera guca bugufi wongera gusenga kugira ngo ubashe gukomeza ingingo ya mbere cyangwa se intambwe ya mbere yo gusubira inyuma ni ukugira ahantu satani akwibagiza iby'imana n'urupfu akwibagiza bimwe na bimwe mu byo gukiranuka uzi usanzwe uzi ukabyirengagiza nkana cyangwa se akakwibagiza ko vuba cyangwa kera uzapfa iyo ugeze abantu rero umaze gutera intambwe ya mbere no gusubira inyuma kandi uburimo wirengagiza intwaro z'imana ndetse gusa mu byo gusanzaho kugwa kwawe kuba kunini ingingo ya kabiri cyangwa se intambwe ya kabiri ni ukureka buhoro buhoro gukora ibyo wakoraga mbere cyangwa se ibyo wakagombye gukora ubizi harimo gusoma ijambo ry'Imana kuriganira n'abandi gusenga wiherereye ndetse no gukora ibyiza kandi ubizi satani iyo ni ingingo ya kabiri afatiraho abantu agatanya ugatera kandi gatambwe gasubira inyuma gukora buhoro buhoro cyangwa se kureka buhoro buhoro ibintu wari uzi ko ari byiza ukareka gusoma ijambo ry'Imana ukareka gusangira n'abandi ijambo ry'Imana ukareka gusenga ukareka gukora ibintu byiza gushyigikira abandi kwitanga ukabireka iyo ni ingingo ya kabiri iza kubwira ko watangiye gusubira inyuma ndetse intwaro z'Imana wamaze kuzishyira hasi ubwo ikizaba gikurikiyeho ni ugupfa ukagwa mu nzira aho abandi barimo bakirira wowe akaba ariho ugwa ingingo ya gatatu ni ukwihunza abakristo bakijijwe neza ukagenda ubahunga cyangwa se kureka kwegerana n'abantu utekereza ko muri buvuga ibyo bintu satani iyo agenda gutinza hari igihe akwereka ko kubitindamo cyane kubivuga cyane kubibamo cyane si byo gukiranuka satani rero yagiye guca intege intambwe ya gatatu akwigisha guhunga cyangwa se kwihunza abakristo azi neza ko bakijijwe neza bashobora kugufasha gukomeza muri iyo nzira maze nawe ugatera intambwe isubira inyuma ukabahunga uko ugenda ubahunga ubwo umaze gutera intambwe ya gatatu wabanje wiyibagiza Imana nuko uzapfa wongeyeho gutangira kureka ibyiza icya gatatu utangiye guhunga abantu b'Imana ingingo ya kane ni ukugenzura abandi ko bajya bakora nkawe ariko atari ukugira ngo ubone icyo ubarega ahubwo ari ukugira ngo bigutinyure wumve ko atari wowe wenyine ukora utyo nagira ngo iyi ngingo muyumve neza cyane satani agufasha cyangwa se agushyira mu rwego uhinduka umucamanza w'abandi ariko adashaka kugira ngo ubacire urubanza ubone ko ari babi oya ahubwo ari ukugira ngo uvuge ngo ibyo nkora nakana karabikora nakana karabikoze nakana karakoze ibijya gusa nabyo none bikorohereze guhagarara usubiye inyuma rwose wumva wemye wumva nta kibazo ufitanye n'Imana n'abantu ingingo ya gatanu ni ugukinisha ibyaha bito bito mu ibanga nta muntu ureba ugenda ubitinyuka buhoro buhoro iyo rero umaze gutangira guhunga abantu b'Imana utangira gukinisha ibyaha bito buhoro buhoro ntuhere kuri binini ibi nabyo ngo ni icyaha abantu nabo barakabya abakore nabo ugatangira gutinyuka ibyaha bito buhoro buhoro ariko nabyo ukaba ubikora mu ibanga ingingo ya gatandatu ni ugutangira kubikora ku mugaragaro nabwo buhoro buhoro wirinda gukabya ukavuga ati yose nzirinda gusayisha nzanywa akayoga ariko nzirinda gusinda nzahagira gutya ariko nzirinda gukabya nzirinda kuba nka kanaka ariko already wamaze gutangira kubikora ndetse ku mugaragaro ingingo ya gatanu ni ukubikora buto buto ariko mu ibanga ya gatandatu none utangiye kubitinyuka utangiye kubikora ku mugaragaro ingingo ya karindwi ari nayo ya nyuma ni ukwiyerekana ukuri ugatsurira ubuzima bwawe muzi uzakujyana ukakugeza mu rupfu Imana idufashe nagira ngo nsoreze aha ariko mbibutsa ko dukwiye kandi guhagarara kwicekinga aka ni agacekilisiti n'akantu ufata ukireba aho uhagaze ese
naba ndi mu ntambwe zisubira inyuma? Ese mfite ingingo zihagije zizamfasha gutinda muri aka gakiza? Ese mfite ingingo zimfasha kugira iterambere? Izo ngingo zirindwi ubwo zibaye 21 ni zirindwi zidufasha gutinda mu gakiza, zirindwi zidufasha kugira iterambere mu buryo bw'umubiri no mu mwuka, na zirindwi zidufasha kwireba aho duhagaze. Bene Data bakundwa, nagira ngo natinze isoreza aha, mbifuriza kugira ibihe byiza, mbifuriza gukanguka, mbifuriza gutwara intwaro zose z'Imana, mbifuriza gukomeza urugendo mutananiwe, mubanye n'Imana bakomeje ibagendesha, ibashyigikiye, kandi namwe muhagaze mudatsinzwe. Ndabifuriza kudatsindwa, ndabifuriza gukomeza urugendo ariko mutari mwenyine, muri hamwe n'Imana. Nanone ndavuze ngo hamwe n'Imana. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza, murakoze. Imana ibahe umugisha. Twongere dusenge, kandi dusoze dusenga nk'uko twatangiye dusenga, dusengere iri jambo, ndetse natwe ubwacu twisengera kugira ngo ribashe kugira ngo rituvana nawe ritugeze. Imana turagushimiye nanone ko wumva gusenga, ni wowe wumva ibyo usabwa, kandi abantu bose bazaza aho. Ndagushimiye nanone cyane, mbikuye ku mutima ko wumva gusenga kwacu. Ndagushimiye mbikuye ku mutima ko utuzi, uzi ibyo dukennye, uzi ibyo twibwira. Ibi ni byo ushimye ko aya masaha uyu mwanya tuganira, ni uko uzi ibyo imitima yacu ikennye. Ni uko dushyigikire, tukomezwane natwe, tugendeshe kandi tugendeshe tutananiwe, duhagarara ku munsi mubi, kandi ku munsi mubi dutsindishirize, uduhe ijambo ryo kuvuga, uduhe ubutsinzi, uduhe kunesha, uduhe imbaraga. Tugirire neza mu nzira ducamo, ugirire neza abera, ugirire neza itorero, ugirire neza abo gushaka, kandi nyakubahwa Imana igihe gikwiriye gisohoje. Mwami ujye udukuzuza, ujye udushyitsaho ibyo bidukwiye byose, kugira ngo natwe dukomeze kugenda urugendo tutana. Urakoze kugize neza, urakoze kutwumvise. Ngaho duhana umugisha n'abera, ni mu izina ryiza rya Yesu dusabye twizeye. Amen.